tonyetse ikaze makuru y'imikino ya GB Sports TV hano mu kigano cyacu cya Tuganire Sports Show muri yo twatwazinze cyangwa twatwaze kuri mikoro zacu aho tugiye kwagezaho amakuru y'imikino arimo agenda avugwa cyane kuri ekipe ya Rayon Sports yamaze gufata urugendo ndetse muri kano kanya ngira ngo bacyari mu rugendo bagiye kugira aho bagomba kuba bacumbitse nyuma yo kubazanye bitabira imikino tugiye kuganira rero ku mikino ya international nayo turiga ko ya AFCON ubwo birumvikana cyane twasubiye ku mugani w'Ibrahim nawo turebe ibyo akuntu bimeze tujye tugarukaho kugira ngo aya makuru tubagezeho neza cyane tubitse gukora subscribe kuri utaragira ugeze hano bwa mbere tukubwira ati ni iby'igiciro cyane ufasha umwanya wawe ukaba ufunguye iyi video banatwe ugiye ku musozo cy'ikiganiro nabo turibuze kurambirana turakugezaho ayo muri izo ngingo tuvuze mu minota itarenze 40 tukugezaho ayo makuru yose gatanu ku kandi so rero neka muri studio nago ndimo nigenye ndikuna abagenzi banje nje we umva ni Pipen ariko ndi kumwe na Patrick na wazinze muri studio Patrick bamuse neza Pipen urakomeye ndakomeye ndashimira Imana meze neza kabisa tukaba turi kumwe na Gati muri studio nawe umusesemuza akaba yahagize agiye kwagezaho ayo makuru yose cyeke ku izo ngingo ngiye mbaramburira aho ngaho Gati bamuse neza aramutse cyane Pipen ariko Patrick aho nuko nameze neza muri iyi minsi Patrick aryoshye aryoshye aho mwegereye nibo babize umuntu ameze neza kabisa ubwo rugo rugero rwiza kinze cyanjye nuko nta wunyegere abarahari oya bazaza bazaza ntabwo bari babimenya ariko se sivuga ngo bari kukuva ariko bakwigira aho bonzi ko bari bakwigira se simunyegere ntaki twamuse ko twitazwa muryo bw'umwuka bwegere niho babo niho babyumva neza so rero reka abantu twe kubarambira cyane ahubwo tubagezeho amakuru arimo aragenda avuga ko nibyo batudemandinga nibyo tuba twariyemeje kugira ngo tujye tubagezaho ngira ngo ni mu rukerera rwo kuwa kabiri mu ijoro ryo kuwa kabiri ikipe ya Rayon Sports yahagurutse ku kibuga cy'indege yerekeza muri Libya urugendo ngirango rutaje kuburira ko kugira ngo bave n'aha mu Rwanda bagira hari Addis Ababa na masaha n'igice kuva Addis Ababa ahubwo kujya i Cairo nawe n'ayandi masaha agira muri ane aho baza kuva bagiye hariya i Benghazi urumva urugendo rwabo ni rurerure cyane bisa nkaho ruraza kubatera imvune Rayon Sports ariko yamaze guhaguruka yageze hariya ariko muri make uru rugendo cyase Rayon Sports yageze muri Libya ni nk'ari inshuro ya mbere isohotse bimeze bite kuri Rayon Sports n'urugendo rwayo mu duce mu nshya mbere ko twinjira mu zindi details tuvuge turugendo rumeze gutya byagenze ubu nguko ubundi dukomeze kandi bakuru kuri Rayon Sports urumva ingendo z'amakipe yo mu Rwanda arazigora bitewe nta mikoro yabo nyine urumva gukena nyine nta kundi abagomba kwakira ibyo bafite kuko urumva ari yindi ekipe ifite ubushobozi ifite amikoro wagafasha indege iri direct ifite ingendo mu Benghazi nta zindi ngendo ugenda utegate gusa kuko ariyo mikoro aba hari nyine nta kundi baba bagomba kubyihanganira niyo mpamvu ubona baba bahagurutse kare kuba bazi urugendo ukuntu ruri buze kuba rurerure muri make ingendo zo mu Rwanda z'amakipe yo arazivuna ku buryo bugaragara nayo niyo mpamvu bakwiriye kujya pe bemera bagahaguruka kare nyine kuko nta bundi buryo cyane cyane iyo bagiye muri bya gace biri kure y'u Rwanda kuko urumva baba bafite amasaha hafi 10 mu rugendo urumva aba ari amasaha menshi cyane ku bakinnyi yewe mudafite indege iri direct ku buryo urugendo rwe rugufi nta kundi nyine baba bagomba kubyihanganira Rayon Sports yahagutse hafi n'abakinnyi si bose kuko hari abasigaye n'umutoza hari umutoza ahubwo ngira ngo ni umuganga nawe yasigaye ibi byo bimeze bite mu rugendo rwo kuba bari abo basize inyuma bose batagiye ni ikibazo nicyo wari kumuzaho cyo kubitega idakoresha direct icy'amikoro cyangwa hari indi mpamvu abakinnyi basigaranye ko bigenwa n'amategeko ya CAF abakinnyi basigara umuganga si kuko wajya mu muganga umwe wa fizike gusa bivuga ko uvura yagiye papa abantu uzi yagiye yagiye nyuma yagiye nawe n'abakinnyi cyangwa yijyanye yajyanye n'abakinnyi bavanga bafite delegasiyo y'abantu 31 harimo abakinnyi 22 ariko itegeko rikaba rivuga ko muri abo bakinnyi abakinnyi bose wabajyana umva n'ikibazo cy'amikoro ariko mu bakinnyi ugomba kujyana
cyangwa bagomba kuba bari kuri fede match uko nanubwo kafita ngo wajyanye bangahe nusha kujya n'abakinnyi 14 ariko ugomba kuba harimo abazamu batatu niko tegeko ariko rero ubundi Rayon Sports agomba kujyana abakinnyi 20 tuvugane na batatu wenda 20 ubundi bagombye kujya kuri bench kuri 10 nabangahe bagomba kujya kuri bench 10 ngira ngo na babiri barimo abazamu babiri ariko umuganga bigaragara ko wajyanye umwe wa physique wa team physique wa physio physique gusa uri umasa wenyine ugakundi we yasigaye muri na coach na staff ye bagiye bigaragaza ko nawe urimo cyeka nimba yafashe indege wenda nyuma akaba yayijyanye ngo ashobora kujyana na perezida n'abandi ba gusa nawe nabonye ari kuri delegation y'abantu 30 uko umuntu utagiye ni safe rap wagize ikibazo cy'imvune za gusimbuzwa cyangwa gusimbujwe master ahandi bose bumva baragiye abakinnyi aba bakinnyi ara basigaye bajya muri bubanye abandi bose bari kuri list abakinnyi gusigaye se kwa abakinnyi basigaye bari muri banewe n'uyu Yusuf wagize imvune wari uretse kwa we no kwinuza bakamukuraho ariko uba mukuyeho bo mu gusimbuza undi ni nuza France ni master mu Chef France ni wagiye rero ubwo situzi ka rekakeka nimba umuganga yabuze kugira nyuma akajyana na perezida we nkuko bivuze ko gusa ku ikipe yahagurutse ejo iri kumwe na Jarik nago yabashije kuba yajyana ni ikipe umuganga wa mbere reka ubwo tuze kureba ibyabo gusa ariko ariko nawe yagiye anta byashoka ko no yaba yagiye gusa yagiye ko ubwo ni mu kigo cyabo numva cyangwa ikigo kizamwe na nuzo na BND ariko numva ngiye nari ko ari igicumbi cyo yagiye kandi jari kuri kumwe ari jari ke jari kuri bari kumwe ugahante niba atanajyanye nayo kuri kose gusa atabitse ko na ntabwo namubonye mu mafoto cyane ngeze ariko muri delegation kugira ngo tuwerere nayo na ambasade cyangwa se nabandi bantu bagomba kubakena federation mu gihe cyari bya kugira ngo ibakirire rimwe na ubwo rero iyo kariyo ikipe yahagurutse ikajya hariya Libya umujyi agiyemo bivugwa yuko bitanameze neza cyane kuko harimo naho imitingito n'umwuzure Bengazi amaze gupfa abantu 1000 bitewe n'ikibazo cy'imiyaga bawize namubonye bawise Daniela umuyaga niko witwa uri Bengazi mu gihugu cya Libya wahitanye abantu gusa aho bazakina kuri stade kugira naho icyo kibazo cyabaye cyangwa se icyo kiza cyabaye harimo ibirometero 142 urumva ni kure cyane ni kure pe urumva ni nko kuva hano ukagira urusizi ukarenga urusizi inshuro ebyiri urumva ni kure so nibyo ubwo ngira ngo bo baraza ko barashyika uyu munsi kuko nubwo ari buzi ko bageze hariya baze gukora ka baruhuke ujye muri hoteli na saa kumi gutyo gusa nubwo wajya mu no saa mbiri kuko saa mbiri niyo masaha y'umukino bazakinira nibwo bari gukora ka dekarasaje hanyuma ku munsi w'ejo abakinnyi nka Majariwa na Mvuye kuri Manu banakiye mace n'umugoroba na Cameroni bazahura nabo muri gihugu cya Libya nabo Bengazi bakorana imyitozo hanyuma bitegura mace kwa gatanu ku isaha y'isaa 2 n'ubundi Yes, ni Rayon Sports rero nkuko turi kugenda tubigarukaho ni Fite Youssef ntiyamujyanye kandi akaba ari umukinnyi baje bitezeho ngira ngo byari agiye kuza bavuga ko ari umukinnyi bakeneye bagiye gusohoka ibintu nibyo muri kano kanya Youssef yaba ari ikibazo gikomeye cyane kuba batamujyanye kuko ntibamusize kuko atari fit ahubwo bamusize kuko afite imvune ni ikibazo gikomeye kuri Rayon Sports kuko itamufite cyangwa ntacyo bitwaye Rayon Sports kuko n'ubundi ku ruhande rwe bamaze kuzanaho undi muntu nubwo Youssef n'undi yari muzima ko bamaze kumwira kumishyaho undi mu winga bimeze bite kuri Youssef kuba yasigaye na Rayon Sports kuko itamufite ni avuga ngo ni ikibazo kuko buriya Youssef ntabwo ni umukinnyi w'umustata muri ikipe ya Rayon Sports urumva gutakaza umukinnyi w'umustata ukamutakaza atari ku bushake bwawe nk'umutoza bitewe n'ikibazo cy'imvune ngira ngo ni imvune yagiriye kuri match ya Kiyovu match ya United Saving Cup kumutakaza kuriya atari wowe ubyifuje urumva ni igihombo gikomeye cyane ikindi kandi twongeyeho Youssef ni umwarabu navuga ni umuntu umenyereye kiriya kirere ni umukinnyi wifuza kuba yasohoka kugira andi makipe amurebe kuko nkeka ko aracyari muto nkeka ko nawe muri Mantaruma cyangwa mu mitekerereze afite imitekerereze yo kuzajya gukina hanze y'igihugu
cy'u Rwanda kandi n'ahandi agomba kwiyerekana atari muri iyi mikino nyafurika niho agomba kwiyerekanira kandi nkeka ko n'igihugu cya Libya cyangwa se n'andi makipe yo mu Barabu akureba cyane we wagiye muri bira bice by'Abarabu n'umwarabu nawe yakifuza gukina iwabo nkeka ko ari igihombo cyane yaba kuri Rayon Sports ndetse no kuri Yusef by'umwihariko kuri we gusa aracyafite amahirwe ko match y'i Kigali amakuru nabonye n'uko azayikina yongera atonekara yashaka guhatiriza ngo agende niho ashaka guhatiriza gusa abaganga bamubwiye ati turamenye turabona turamera neza utari fit ijana ku ijana ahubwo kugira ngo tugutakaze iyi match z'uwombi ukore ebyiri twagutakaze iyi match return ukazayikina niyo match return mu cyumweru gitaha niho nta kabuza Yusef ni igihombo kuri we akaba n'igihombo kuri Rayon Sports. So reka ubwo ko batamufite wenda mu stata wabo ari byo kibi bari buze kuba bagize ariko se ubundi Rayon Sports kuba yageze ariya bagiye no kugira yuko kuba yabanje gusohoka ari byiza kuri yo ari amahirwe ari avantage yabigize mwe niko mubibona kuba yabanje gusohoka yagiye mbere. Eh iyo ubanje gusohoka ubundi biba ari avantage kurumva ubundi akenshi rezilita rezilita z'amacu banza izi zidefinisa akenshi imacu yo kwishyura niho utangira kubonera umuntu ufite amahirwe yo kuba yakomeza muri macu yo kwishyura kuri Rayon Sports ni ibyiza amahirwe ikabanza hanze mu kwirinda gutsindwa twirinda gutsindwa ibitego byinshi ushobora no kugenda niba watsindwa kimwe ku buza ati rezilita ariko ibyiza njye mba mbona ari uko watsinda igitego igitego cyacu cyose twabanje igitego muri Afurika kiracyakora ibyiza njye mba mbona ari uko watsinda igitego yego ukaba watsindwa ibyo bibiri kuri kimwe ariko ukaba ugifite nawe umva biba byoroshye kuri match y'i Kigali kuri Rayon nibyo umutoza n'ubundi nk'ibyo yagaragaje kuri match n'itaka rinini ni umutoza udefanda si umutoza wataka ari nabyo tuniteze no ku munsi wo kuwa gatanu azakina azadefanda atongere kuri contre attaque afite amahirwe yuko afite umusore nka Ogera ni umusore ufite uw'igara ritonya wihuta ubona udakina ibintu byinshi urumva ni byiza kuri we nibyo yatakaje Yusef Yusef nibyo nubwo navuga ngo kugeza ubu imikino ingahe yari amaze gukina ya sezo nta kintu cyatari twari twamubonana nibyo yari afite ubwo yaherukaga mu Rwanda gusa uko biri kose wenda ni igihe kiba kimaze kiba gishize wenda umuntu atarimo arakina kiba gikeneye ni ukongera akazamura urwego si umukinnyi w'umuswa atarara arayifite ariko ku bwanjye kuvuga wenda nubwo nta kintu arakora ku kumutakaza ni igihombo gusa kuba yumva nta n'ikibazo kubifite kuba bitamufite muri kano kanya urebye statistike ze aka kanya muri Rayo kubitamufite avuga ko nta kibazo ariko nk'umukinnyi nyine w'umuhanga ufite tara ntawamenya isaha n'isaha yagutungura mu kibuga kuko ubona n'ubibona akuntu akina ni umukinnyi ushaka gukina ibintu bye twari tumuntu bakunda kumukora mu match ya Diabura cyane urumva we kugeza aho urana byaranze ariko nk'umukinnyi waba uri mu gice cy'iwabo kiriya gice ni iwabo ni umukinnyi nanone niyo motivation urumva n'ubundi mikinire ngira ngo rezakina system zawe ibyo gushaka gukina ni yayifite byaragorana kubera nayo ifite n'ubundi byaragorana ubwo nyine kuko gudefanda byo ntiyabibasha kandi uko byagenda kose ubundi ko yashoboraga no kuba yanamubanza hanze agashakamo abandi abandamo bari bubashe gukina sisiteme yo kudefanda gusa ni umukinnyi mwiza yari mu kibuga umukinnyi w'umuhanga uri talented saa yari yose yakora akantu mu kibuga agahindura umukinnyi igihe umuntu mudefanda y'ikipe inaba mu gihe wenda mufite nk'abantu babiri nka Ruvumbu na Nuza batagaruka na Ogera bazwiho kutadefanda bakaba babafasha no kuba mwadefanda mufite na ba nabyo bijya bibaho bakabasha kukoderinga pozisiyo mukaguma rungane nabyo birafasha niyo mpamvu ni cyo cyiza cya Ogera ni umukinnyi iyo afite umupira Charles Bale ikintu kitwa kwirukanka urumva ni abakinnyi birukanka kandi Ogera ni umukinnyi udapfa gutakaza baro uko yiboneye urumva ari tayari ku ruhashi ntagapfa wa mukinnyi uri vuba abantu nka ba Ruvumbu ngende uri umutoza sirana mubanza mu kibuga niba agiye gukina ejo iyo ugiye kudefanda ukeneye wa muntu nanone uri foru mu set pieces kandi Ruvumbu biragaragara ko uretse no kuvanga amakufuri na penaliti nabonye ariyo baziha nko muri Night Saving Cup niwo yiteye kuri match yagiye bayitsinda kiwe ese ku buryo yateguye ko ejo zazamo mu set pieces menshi
Ikipe defanda kenshi cyongera ku set pieces amakuru. Ahubwo niyo iye kuko nirumva nizaje ahubwo izaje yateza. Ariko yuko mwabona ukazifunguye kuko mwagiye ku defanda. Mwa mutekereza ko ama set pieces ari mwabonera chance. Urumva muri contre-attack abo mu makosa. Urumva ko ze contre-attack akenshi adversaire kuyagarika akenshi yaba mikosa cyangwa mukambara kuri corner ikore yo sport ni byiza bigendera izakina je direct no gutera imipira imbere miremire na usiri ariko kuri Roger uzi kwirukanka corner zaboneka kufura zaboneka urana kandi yararye kumukuriye kosa biroroha yo namugadamu kuri ndi ruhande nawe ni bamwe ni ukwirukanka ubona ko ari pace bafite abo ni ngaba sport. Ei, uite, la visa va umi cine maru fumbu, endri cu cine mukazega, fura mușina pase, aha, noania, o lige, cea niacio. Na nu, ne si, vinu da, vrem cine maru e sub nepse, cu tangi o pase, iri presi, zengo, itera, aha, noania, o, igere cu monumu cu o vișa kaga. Ru, nieca cu, nieca ca zilvum baza va fi, cu difanda, ugen, ha, viva, și je, o muca nia, o bana, iru ca anga, o să vă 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 Java ribziza, avanje mo vuie cu rena, naieri cine dai ma, gosti chiar nu mici mo. Oi, arica de mana ma na crec, ma nu sa ma jaiu, ma jaiua na voa nieri cu mintrul. Ei, au gol cat cunce, tu am curios pol cu rira ina pia, vo nu cu nezua zava, cum va bara ini cam mici mo cu jangova scu va gira, iciu va cura haria, ni bani cum e va cura haria, ari draw, cu java ne draw curios polo, vera sa bici cu java bara ini cam bute mici mo gaba, tine information. Ya wafefezi kujangwa kure a inotari mwe mihari ya mwiri bija kuchitufugi notari mwe ilana shoka kure ya chipe bae tsindereka ya chipe nibala tanja la shampana mwiri bija imadu uchini michino injirangu ya kishuti ni itatu rumba imambu zi notari mwe njewe nuko already omutoza kuba nawa mwini hafi wa kugira kwe ichi mwini mutuwa luku defanda chaya nabu mwini ku defanda kwa ku wa mwini wa subira wa mtegamu ku ajebu tsindu rumba kwa atake josi chibos kwa mjajene kwa se umundiri mwini kwa kumba kwa gashanti niwambu zi notari mwe njewe kwa jiyo nafuga raina apu ya tsinda machi njiri na andi yo nashaka kumva iwenda sinshaka itsinda match najya mu tuvwenda iyo bijya n'umutoza mukuna gutekereza no kuba banasanzura be respect za ko bamwe bamama hirwe cyo n'umutoza ari sport match zo za rushuye position match itayi amagara sha mushe position Patrick ekipe ufite umva ajya mu rushuye position ama ekipe yose mu rushuye position njye numva na poso washyira mu rugundi style ya sport za rushuye umupira urumva hari line up hari na hari na ani bishaka gukina ushaka ukina uri aggressive cyangwa ura offensive kuno so muri karo kashaka kuba ba defender cyane numva nyine line up ya sport ni kukina ariko naho bicaye naho bicaye ndekeka nina mu mutoza ari gutegura gukina jiji defensive kuri mu rucaba kuri na kuri n'undi azabanda amazaki ibyaba byiza kimye ba defender batatu ama defensive batatu ba defensive batatu nyuma batatu nyuma aha ubundi bwa bari batanu ni batanu nabo wingo ubundi ni ganishuru imabure na mitima narwa tubyaye nasirumo asirumo bani juta zamuka cyane wenda we azana gumwe nashaka zakomeza bazamuka cyane wenda n'ugenda eh sirumo gumwe nashaka zaje genda bazaje baje kumukuvura kuseganirira zamuka cyane ko nawe muza kina kazi karo kwihambira gafata umuntu ngo ragende muri Mediterane byaba byiza koresheje majari wa ngo nundi nuko asanzwe mu ndeza koresha asanzwe koresha gusa ngiyewe kuri nge majari wa na mushyiraho ngende Imana Eric uvumbu nkamukinisha wenyine ahangaye akagenda ntagaruka kuko n'ubundi kumbwira ngo zakirisha amajari wa na Manu na Ruvumbu n'ubundi sitini Manu narega n'umukinnyi w'umusaza nawe umukinnyi w'imyaka 30 irenga kongera Ruvumbu uri gukinira ibyo kudefanda n'ubundi iminota 50 izabihagije bazaba bose bashize igihe cyaba cyashize kandi ushobora kugira umwako kwa kurumva uri gukina udefanda ugasanga hafite imirangiye bareba ibi uze kubyikiriro byagorana so ngiye kuri nge nashyiramo majari wa na ngenda y'Imana Eric uvuma nka mukirisha wenyine nkibiranga muri biranga yohana kayisanzure ubundi ubwo baba babaye 8-9 imbere nashyirayo Ogera na Charles Ba Jiran Chesbari. Jiran bani utakuma kwa mchigu kwa vya agenda kuhusi. Uwe maacha kwa mkwira njizi mbina tamila mchini. Mtu mchina kwa kubarimo. So, ndi waza kiwe chipe. Vite na squad nini bafite. Ni wagumba kuchinisha.
sinzi ngo wenda ubwo umutondo nawe afite iye azapa yatekereza azashyira mu kibuga bitewe nawe n'ibyo apanga n'ibyo afite abona yakina n'ababifitinga guhiyo ni yanjye ku giti cyanjye nyine ku giti cyawe yes arakoze cyane Patrick nsiranga ati kuri Rayon Sports ariko reka Rayon Sports icumbikira ngaha ni ikipe y'abanyarwanda benshi bitezeho byinshi niyo mpamvu twahita inzoho cyane turebe ahubwo kuri AFCON ngira ngo nimugoroba nibwo ikipe y'abaturanyi abarundi bari bafite umukino na Cameroon umukino waje kwangira ibitego bitatu sinzi niba mwabashije kugira amakuru mukuraho umukino ibitego byagezwe muri uyu mwanya ibitego bya Cameroon bitatu kimwe kugira ku cyenda tri amacu ntabwo nirebye amacu igihe nayirebye amacu yirebye waduha ditirizi zayo tukareba ku byagenze abarundi bacyo ndetse n'uko babatsinze ubundi bivuga ko iyo baza ku mwanya cyangwa gutsinda bari nabo bari kujyana Cameroon ikintu basabwaga doro iyo ari yo yose batitaye ku bindi basabwa doro iyo ari yo yose itari ibitego bine kuri bine Cameroon yari gutaha ni ku bintu byawe bimeze Cameroon urumva yo kubona doro ya bine urumva yo yasabwaga wini uko byagenda kose navuga ikipe y'igihugu y'abarundi yari yiganjemo n'undi amazina abanyarwanda basanzwe bazi uretse no kuba babazi harimo n'abasanzwe bakina hano mu gihugu cy'u Rwanda nka Police FC yabanjemo abakinnyi babiri niyo kipe yabanjemo abakinnyi ikipe y'igihugu y'abarundi ku mugoroba kugira ngo Abedi Bigirimana yabanje mu kibuga ndetse na Onesime umuzamu w'ikipe ya Police urumva abo ni abakinnyi babanjemo abarundi batangiye ubona bari hejuru kugira ngo iyo bataza kuba ari Andre Onana mushi cya mbere abandi bagomba kuba bafite nk'ibitego bine kuza batatse barataka ubona ko rwose abarundi bari tayari igice cya kabiri kigitangira amakosa akomeye yo mu kinyo w'u Burundi yakoze amakosa mana nyagasani yahaye pase uwitwa Mbamo umusore w'ikipe ya Brentford kwita gusoza hariya rwose ni urucabana ahita amurangiza kiba kiba igitego kimwe ku busa u Burundi bwaba burafungwe kuko u Burundi bwarimo burakina budefanda ukagenda ku makontra attack bicishe kuri Saido ntibazongeze ndetse na Miss Cedric ndetse na Karimbu bari bari imbere mu gihe nyine Yusufu Nyakimiye Nyange na Shasiri bari bari muri Mediane ari bo bafasha ni mu bice cyose cyose umupira mushi cyane umutekanisiye pe Burundi rero mu gushaka kwataka birengagiza ko ikipe ya Cameroon ifite karite kubarusha afite umusore witwa Zambu Anguissa uzi umupira mwinshi cyane yaje gutanga pasi rero nabonye pasi akataraboneka umupira wohereza umusaza witwa Vincent Abubakar Muzewakar arata igitego abantu bari mu gihugu cya Cameroon n'abanyakameroni by'umwihariko baraseka baratembagara avuga ati ntibishoboka Tumuzehe ni ibiki arimo Nasiri yamusezereye yamaze kubona urwego rwe nubwo nabonye muri Besiktas buri match atsinda igitego rero bahita ako n'ubundi yahise ijya muri koroneri mu kuyitera njyamo n'ubundi waziteraga koroneri zawe n'imipira y'imiterekano yawe myinshi yayiteye umupira uburagiye umuzamu ananirwa kuwukuramo ngo awurenze abakinnyi awurenze akaziga ke ka box sifase birangira bashyizemo igitego umusore cya muri Philadelphia Union w'umunyakameroni bashyizemo igitego cya kabiri abarundi twese twishyiramo ko batashye n'ubundi ngo nako rwose batakaje murare umutoza rero nawe atangira gushyiramo abakinnyi yinjizamo mvuye kure Manu yinjizamo Majariwa yinjizamo umusore wa Kiyovu Sport Kiongozi yinjizamo abakinnyi nka ba Chabarara kareba nimba hari ikintu yakora gusa navuga ngo yari arimo aribeshye cyane kuko buriya ikipe yakurangije nka kuriya Onana yatangiye kurya iminota ayifata akahita aryama Cameroon irabizi ni ikipe ikomeye noneho itangira no gutuza mu gice cya mbere barushaga pozisiyo ariko itangira no gutuza umupira itangira no kugumana kuko yumvaga na pressure iriho yo kujya gushaka igitego direct itangira no gutamporiza ariko iri gukina mu kibuga ku munota rero wa 94 nibwo bari bongeje iminota itatu mu kongeza iminota itatu ariko hagiye habamo amaramparasoma menshi y'igihugu cya Cameroon bituma umusifuzi w'umunyasouth africa wasifuye match neza yongeza kugira ngo bakine iminota 7 nibwo baje kwinjizamo umusore wa Young Boys wambara ni 33 mu ikipe ya Cameroon
nita watsinzite ko watanze assist ningamarewo ndumva rewo tanze pass ayeza pass Abubakar Vincent Abubakar aragenda cenga muzamu onezi merukundo aragenda itashyiramo igitego cya gatatu baba bitego gatatu kubusa Cameroon bibaye qualifier gushiko na ikipe y'uwe na Namibia uko ari zaburaga ko hari ibihugu 22 byamaze kubona itike yo kujya mu gihugu cya Cameroon cya Cote d'Ivoire babyongereho rero baba ibihugu 24 abandi babasigaye gushiko by'ubwo navuga ngo nabashimira amakipe yo muri East Africa yose uretse u Rwanda Rwanda bagize amanota makeya atatu abandi bose abandi babafitani abandi bagizane mu mikino nava mu makipe atatu kuko igihugu cyanuza cyavuyemo cyakenya kinyavuye ifite amanota izo ni ziri yavuye barayihanye itaratangira ubwo ni Kamena na Namibia bagiye mu itsinda C Daru chavara nu simon duga cu job comerez amu camera nu cred. Ma cai se zile gai. Daru chavara. Ia unde muzamu. Ia ca cop jari. Jari cu hinduri sur. Ia va tava na vang spre muzamu. Cu jitici. Camera na gomba coaia ta. Și e unda cu gengori cu tine cu vite cu tare asupra cu vine after time. Coaia ni gite cu vați. Înze bai tava. Nu te naci buca. Vara cianga cea babe cea coro ruge. Acum ni matcoa jigu sanga taro ruge. Gite cu. Cearundi. Cearundi uite cu a vii dilmana bede ramaza cu tine. Kusani ya roruje kusana none avari za muri Afrika abo bayoroje maze ndushaka kuba mu gikombe cy' Afrika mu gikombe cy' Afrika ndushaka bazina mu Rwanda nawe zimwe cyari igitego cyiza cyane kabisa ariko nyine biranga nyine basanga yaroruje ngabarundi ni byiza banagura nawe ndanago nabo ngo byabishye mu mutwe ningeze bagurana cyane nyine ubona ko babuze karite y'umuntu ataka ngambe mu wati ndi gitego wa kica mu kintu Yes nibyo ngiye rero kuri Cameroon yabashije kwikrefya ku mugoroba akaba yajyanye n'iyo ngiyo zajyanye na Namibia so rero abantu bacimo wenda bavuga ku mako ya mashikrefya nubwo mu mikino A ni Nigeria ndetse na Guinea Bissau mu 2015 na 2016 ubwo ni mu mikino Benin Burkina Faso na Cap Vert niyo bitwaye Cap Vert Cap Vert ubwo mu itsinda C ni iyo ngiyo rero Cameroon na Namibia nubwo twabivuze mu itsinda D ni Misiri cyangwa se Egypt ndetse na Guinea hanyuma mu itsinda E cyangwa se itsinda I ni Ghana na Angola itsinda F Algeria na Tanzania Uganda asigaye ku minota 7 urumva ubwo muri indi tsinda ni yaryo ve kuri F Gini, Marina, Gambia, itsinda H ni Zambia na Cote d'Ivoire. Nyuma aho itsinda I ni ni Congo DRC. Ndetse na Mauritania. Mu itsinda J ni Tunisia na Guinée Équatoriale. Ubwo mu itsinda K ni South Africa ndetse na Maroc ya Senegal na Mozambique mu itsinda L zashe kwikarifia mu itsinda C mbona izi zaburaga nyine ni Cameroon na Namibia Namibia zabaye bond ndetse na Zimbabwe na South Africa nazo mbona ba imikino yagiye isubikwa sinzi mpamvu Zimbabwe na South Africa nuko ikiba bahagaritse ba na South Africa nabona mu itara kinini ngo sinzi ibyo akuntu byagenze ariko nawe ngo amakipe bashe kwikarifia rero ubwo ibindi tuzagenda tumenya akuntu bizagenda bikurikirana kuko gikomitekanyijwe mu kwezi kwa mbere umwaka utaha ubwo abakunda iyi mikino rero ya AFCON muzabe muri maso tuzakurikira cyane hano kuri YouTube channel yacu tuzagenda tubibagezaho tubabwira uko biri kugenda byitwara so reka rero tugire gutya tunyaruke tujye ku mugabane w'i Burayi ku rugani y'Uburayi hari ikintu buriya nabo si bari bari gushaka rikaza ya rero nabonye keke gungani ngo muri Germany Germany bitagendekeye neza yagize imvune asohoka mu kibuga Germany rwa kari zakira kino gikombe ndaje nubwo buzakira rero ntabwo bwikarifi bwaba rwo bamwitikira kandi buzakira Eh ubwo nubwo buzakira uzakira njya we ntabwo ubyakira nyine abafite afite tiki Aje cyane mbona nawe zinyibazaho ndavuga nti umuntu aramutse ari bwakira akajya gushaka tiki akayibura
ibintu bya bimeze bitugo babara n'agashaka itike nimugoroba abadage bakinaga match ya gishuti n'ikipe y'igihugu y'u Faransa match yabereye kuri Signal Iduna Park match yaje kurangira ibitego bibiri kuri kimwe nyavango agashya karimo twavuga ndano nitozwa rya cyangwa se nirukanwa rya Hans Flick match ya mbere yirukanwe ikahita itozwa na Dete Sportif Dete ni mu gihugu cy'u Budage ushinzwe amakipe y'ibihugu muri Jean ukomeye cyane atwaye n'igikombe cy'isi ndetse na Euro 98 96 urumva rero byari byiza cyane ku Budage kwita gutsinda match yabo ya mbere mu Budage bari bamaze match enye batsindwa bikurikiranye match enye batsindwa bikurikiranye gusa kwita batsindwa igihugu cy'u Bufaransa bwa bugiye gukina match ya karindwi utsinzwe igitego kuva igikombe cy'isi kirangiriye bari bagiye gukina match ya karindwi utsinzwe igitego ariko kuri match ya karindwi nyine bakubiswe baranakinjizwa kuko bamaze match esheshatu zose batsinda kandi batsinzwe igitego umva ko byari byiza cyane ku Budage igitego rero cya Griezmann ku munota kuri penalty ku munota wa nyuma cyaje cyishyura ibitego birorese amaze gutsinda ndetse n'umugabo witwa Thomas Muramuze wakazi gusavuyemo imvune ikomeye cyane ya Ekeri Mundongane yaje kuvunika imvune ikomeye cyane numva ni igihombo cyane ku ikipe ya FC Barcelona gutangira Champions League ni muri mu bwongo cyangwa arazi ibindi bice by'umubiri ni cheville kandagiye nabi Mishimira tinde usaba kuyibaga. Urumva rero ni ikibazo kuri we. Gusa navuga nka Francois wari wagezemo nk'ikipe ya kabiri. Ubonaga we yakipe ya mbere atari bo bari mu nka Kylian Mbappé. Nuza ati na Bucci ati ati niyo. Ramzi z'u Rwanda rya se yavuze ngo ngi bimeze nk'ikipe ya kabiri ya France. Se ni iriya cyane na 23 yawe yawe ya. Seriyo. Aba ni nka Seriyo rero ati. Ubita Robertson ati ndiye ikipe y'igihugu. Ni yo match twari tugiye kujyaho match ya gishuti n'undi yeguje ikose n'ikipe y'igihugu y'abongereza agashya karimo half time arangiye ibitego bibiri ku busa igitego cya Phil Foden ndetse na Jude Bellingham cyo cyakabaye kigitangira babarasimbuje bakuyemo Magehu umusore w'ikipe ya Crystal Palace babinjizemo mwenye we nyiri umuringa kapiteni w'ibihe byose ariko ni ifoto y'undutekereza iki Magwaya, maje na ikurikiye rwose. Icyo bari fotokana ni amani utekereza iki? Cyo cyo kuga. Ako kandi no muri ma left foot imeze gute. Isuko cyo kuga. Oye, izi foto yakoze. Mambu ifata mu mutwe. Turaje kwigeye. Umuhungu bya mbere na byiza ko afite amari masuko rangira kuri match y'Abarundi. Ko match y'e match y'Abarundi none ntahaye umwanya cyane. Yes. Kandi match y'Abarundi ndabonga yari gukinira rimwe na match y'Abafaransa. Match y'Abafaransa nayikurikiye nyuma, nyarije minota myanyuma. Nice ikiro kuri match y'Abongereza direct mu ndebe ndebe uko ibintu bimeze umugabo witwa Harry Maguire cyangwa Robertson niwe kibazo yararenga Harry Maguire ni umwata ukomeye cyane ariko ubundi Erik ten Hag yagize ikibazo cy'abataka yageze kumushyira imbere amurebeye nimba arakeneye ko Harry Maguire afite na taye rwose yabishyiramo yaje kwikubita igitego igitego rwose cya mbere cya Ecosse ya Scotland nyuma yo gutera igitutu cyane umupira w'indiwe na Robertson igitutu cyane n'umwe wa mugore w'umugabo amwita Magini kapiteni w'ikipe Aston Villa yikubita igitego nta kintu rwose uyu muzamu yari gukora Ramsdale w'ikipe ya Arsenal ibyo Degea yakuye nabyo nanjye nangiye gukora yikubita igitego cyo ku rwego rwo hejuru gusa ikipe y'igihugu y'Ubwongereza gushyiramo igitego cya gatatu nyine yica umukino kuko Ecosse yari itangiye kuzamura umutwe igitego cya Hurricane yangiye igitego bitatu kuri kimwe bitatu by'igihugu cy'Ubwongereza bumva batsinze n'avanga abantu bayoboye n'ubundi basanzwe bayobora naho mu zindi kalifikasiyo y'indi mikino yabaye abatayani basabwaga gutsinda Ukraine iyo baza gutsindwa na Ukraine kuko bari mu itsinda rimwe n'igihugu cy'Ubwongereza Ubwongereza bufite amanota 13, abatariyani bagiye gukina iyi match bafite amanota 4, mu gihe ikipe y'igihugu ya Kenya ifite amanota 7. Ikenya yasabwaga kubatsinda ikahita igira amanota 10, ikahita bashyiramo amanota 6. Byari kuba birangiye, kuko bose bari kuba basigaje Ubwongereza icyarimwe, ko ubunuzi ari kuba basigaje Ubwongereza, ya, ubutariyani bwari kuba basigaje Ubwongereza kandi Ikenya bwari bakinye match ebyiri. Zose kandi baranganyije. Umva byari kuba ari ikibazo byari kuba bikomeye cyane. Rero byaje kuba byiza cyane ku kibuga cy'ikipe ya Napoli, ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani yaje gutsinda ibitego bibiri kuri kimwe itsinda ikipe y'igihugu ya Ukraine igitego cya Ramayenko ndetse Ubutaliyani batsindiwe na Nicolozo Nyoro yaje muri Aston Villa urumva ko byari byiza cyane ku gihugu cy'Ubutaliyani
kuba babashe gutsinda bahita bajya mu nota arindwi bahita babanganya n'ikipe y'igihugu ya Ukraine baba ba kabiri. Espanya watsinze ibitego bitaratu ku busa. Espanya ubona ko iri muri Fespari kunyagira cyane. Mbere yo gutsinda Georgia yatsinze Chypre, muri iryo tsinda n'ubundi kandi navuga ngo bitangiye kwisobanura. Ikipe y'igihugu ya Norvege yabona Ingebrigt Haaland watsinze n'igitego. Ndetse na Martin Odegaard nawe watsinze igitego, batsinze ibitego bibiri ku busa batsinda ikipe ya Georgia. Batsinda ikipe ya Georgia y'umusore witwa Kivica Kranjikeri nawe watsinze igitego kuko batsindaga ibitego bibiri kuri kimwe, bituma abanyaspanye bagira amanota 15 kuri 15 mu gihe ikipe ya Norvege Norway yagize amanota 12. Bisobanuye iki iri tsinda? Ariko urumva Norvege ariko kuri abo basore babiri hari nuko aribwo bakiri bato, generasiyo yabo ishobora kutagira ikintu ikora. Kuko urumva byibuze bafite amahirwe yuko bashobora kugaragara muri EYO. Bafite ikintu bazakora, icyo bisaba ni kimwe, bisaba ko n'abandi bakinnyi babo bari kumwe nabo bari icyo bafashe. Urumva uko biri kose generasiyo yabo ishobora kuba ndakekana nayirongerera nakareba ibirimo Norvege. Nanjye ndumva nayo. Urumva byaba ari byiza baramutse bagarutse, urumva no ku Butaliyani ni byiza kuva byibuza bongereye amahirwe yo kuba bagaruka muri EYO nyuma y'uko babuze kalifikasiyo y'igikombe cy'isi. Norvege, Wales. Wales yari kuba byibuze EYO yagiye igikombe cy'isi iracyitabiriye, nabwo nacyo ni ubwa mbere ariko. Ariko se nanone ngira ngo nabonye abantu bose batari no gukina, ngira ngo Messi nawe bakina na Bolivia nimugoroba, naho rwose nabonye ari icyo kuri bench. Ngira ngo abakina ba star ubona ko na Mbappe ntiyakinye match yabo. Abantu bagiye bagakuba bagize gutyo bagatanga nimero 10 kuri Ange kuri wa Atletico Madrid ayambaye. Na nimero zirindwi zazambaye na Joao Felix kuri match ya Leicester. Akaya ni amakuru bagira ngo si ukuba ngo ayihaye, ngira ngo ni uko Justin Bieber. Ni uko baba badahari. Baba badahari. Nka match y'igihugu. Ibyo ko nta muntu ushobora kutaba kwa nimero 10 none ngaho ni uko nimwe ko rero ni message ivuye mu kipe Argentina. Atarasezera nawe ni bana. Atarasezera ntabwo yego. Ariko nta basezi. Ntabwo kwikina na match. Atarasezera bazahita bayitanga byo ni ibintu. Umva ni kipe y'igihugu cyetse. Urese ari bo bahisemo bakavuga ati bitewe n'igihugu nabo yigiye ibintu byo kuvuga ngo ukavamo ukahita wikubita sumfati nta bintu byo kuza uvuga ngo wakoze ekareka yakoze sibazahaye na bana bigahita muri Liverpool kandi nawe wongereza ba Steven Gerrard ubona ko ntabwo biziba byita. Ahubwo ikibazo cya Bayer cy'Abadage, Ubudage muri iki kinyejana ni ubwa mbere Ubudage bwirukanye umutoza mu mateka yabo kuko akitwa igihugu, ni ubwa mbere bwirukanye umutoza w'ikipe y'igihugu. Aba bantu baratari bazi ku kantu Hansi Flick umutoza ngira ngo yavuye rero mu matsinda mu gikombe cy'isi asuzuguritse cyane, aravuga ati reka tumwihanganire dutegure EYO. EYO izaba iri mu gihugu cyacu gusa amara imikino ine nyuma y'igikombe cy'isi yose agenda yikubitwa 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 imikino yose ya gishuti. Abadage rero barebye baravuga ati reka tumwirukane. Amakuru rero agomba avuga avuga ko bagomba kuzana umwa mutoza watoza ikipe ya Bayern n'ubundi uriya mwana Griezmann avuga ko ari we ushaka kuba yafata igihugu cy'Ubudage muri EYO akaba yayitoza mu gihugu mu mikino ya EYO. Sinabonye izindi bazaba zifite abakinnyi bakinnyi iwabo mu gihugu cyane.
Ubadaje bakigukesha bakinwa ari lokal niyo bamugiye yese njye mbona no gukomera kwabo wende no kuri kwa kundi abantu baba barakoze ibintu kera nyine tugarudura tubatiye tuvuga ati ikipe irakaze ariko kuri ubu muri 2005 kuri ubu ngumuje nta kintu mbona yambaye mu budaje nyuma ya 2014 baheruka gukomera muri ya myaka 2014 nyuma batwaje igikombe cyiza dararangiye nta kintu nge nyuma no mu budaje bari batwaye na Bayer cyane 100% none rero kandi bari nzasubira ku makipe zikomeye zibatwaye ngo na kintu umva bibanda kuri lokali bameze nk'iki bameze naba nk'iki pacu urwanda nayo itagira abaporo rafuzo kuna kwakira cyane mu nabongeza bigize kujya bayikoresha abongeza ngo ari lokali n'abakinyi bakomeye mu makipe sitangazamakuru urumva nka Arsenal itabona Bukayosaka n'umwongereza Manchester United na Ashford n'umwongereza Tottenham itwaye na Hurricane n'umwongereza. Hari akintu bakinaga hanze y'ubwongereza niba bahamagare. Nabo bari bashoboye. Ntabwo. Duva. Izari uri hanze ukomeje igitego. Uri hanze ukomeje. Ubu ngubu hari ibintu. Uyu munsi mu myaka ikenda hari ba Beckham barabahamagaraga. Ba Marco Rooney baba bagiye muri Espagne barabahamagara. Umva nyine ukomeye. Ni batumiye muri AC Milan barabahamagara. Ukomeye wapfuye gusohoka nyine baramuhamagara. Ariko ubona abenshi kwa ku shampiyona yabo yihagije. Ari amafaranga yari afite. Ari ugukomera irakomeye nta nyine birangira champion yabo hari bahaye benshi kuko barayubatse irakomeye nka champion y'Ubudage ntabwo ikomeye tujye muri Bayer nk'Umudage we Bayer tujye muri defense umuzamu Emmanuel Neuer yarigendeye yarivurikiye muri defense nta Mudage no muri Nicolas Sule yagiye muri Dortmund no Mudage wari urimo Mediane ni Leon Goretzka na Joshua Kimmich wenda upfa kuyengekereza aho ngaho Thomas Müller aricaye. Ni n'umusaza de. Jamal Musiel ntago ari umukinnyi acyari umwana mutoya ntago ari umuntu wajya gushyira Bayer cyangwa Ubudage. Imbere umukinnyi ugiye kubatwara ni Hurricane ikigaragara. Si Umudage. Muri Bayer si Umudage. Ariko ugiye nka 2014 wasanga ikipe Philipp Lahm Umudage. Mati Hummels Boateng Abadage. Umuzamu Manuel Neuer nibwo yarakize ari Umudage. Wajyaga umuntu uza Joshua Schweinsteiger ni Umudage. Witwa Toni Kroos yari Umudage. Ukajya kuri Thomas Müller yari mu Mudage ukajya ku mwataka bakinishaga mwataka uyu bamwitaga umunya Croatia ba Mario Götze ba Mario Gomez nabo ni ba Mario Gomez mu Mudage ariko ikinibaranaga n'uyu munya Croatia Mario Mandzukic nawo wari umunya Croatia wenda ukabona ko wenda bakomanda bageraga Robben na Ribery umva ko ikipe byo uzamo bakinye 10 n'umwe babanzaga mu barindwi muri bo n'abadage bane nibo kandi uko bari bakomeye ubona ko nyine bakomeye pe ariko ubu ngubu bari ukabongeraho wasubira uvuye muri Real Madrid ukongeraho witwa Marco Rose we yaravunitse wewe uzi wari uvuye muri Real Madrid gatatu yari wo umusore wa Dortmund amwitaga gukira we itanga fiti nimba ari fitioni Mahanga abadage bagira n'amazina agoranye umva ikipe yari ikomeye yubakitse yo mashyaka ni bete ba Mario Götze bari muri za Dortmund bameze neza bavuye finale ya Champions League ariko urayishaka ubudage ubu nta kintu bugifite ajye nta kirimo rwose nta kintu kirimo akayo bazakira rero izi imikino ubona bizanagora nubwo ari ubudage yo kunga ni burayi nabonye na Karasoma kuri kanare bakoze ukuntu amakipe abwo amahirwe ikigo cy'Ubwongereza nicyo cya mbere yabwo amahirwe gikurikiwe n'ikigo cy'Ubufaransa cyagiye batabaye amahirwe ugiye Espanye ari ya gatatu bitangiye kuza ubu mbere nta kintu cyakeye ubona ko ariko Abongereza bafite n'uzagombye kugira ikibatwarira ngiye kuva kera nyine generasiyo yabo niragira nta gikombe itwaye izabizabaye pe kuko Abongereza barakomeye izabaye batenguye ubona bafite abakinnyi bakomeye rwose ubona ngiye nsinzi impamvu avuga ngo Abafaransa barakomeye kubarusha Ubona bongeze rero bakomeye cyane rwose. Impamvu Abafaransa bavuga ko bakomeye kurusha bo bagira abakinnyi babo ubusanga ko igenda ihamagara impande z'impande bagira bavuma mu makipe nyine muri ibyo bihugu makuru manini. Bagasanga Ubwongereza kwa ko bahamaga umuntu wo muri Aston Villa wo muri Crystal Palace nyine ukakumva Palace se niki Aston Villa niki. Si Milan nimba bamaga umuntu wo muri Si Milan nk'umuzamu Mike Mignolet. Sibyo. Bagahamagara umuntu muri Arsenal. Wenda agahamagara wenda Everton West Country nyine tuvuze Arsenal nk'ikipe ikomeye umva nge natandukanira aho natandukanira kabiri umuntu agahamagara muri Man City wo gahamagara ashire kundi umuhengetse ubwo ni ubanza wanjye yari aho nebera ku France ukomeye kurusha ubwongereza ndi wendi umbyo mbo wo ubwongereza nge ariko ukomeye ahubwo nge mbona ikintu kitwa Mataru mama aya nge ako bitinyumvire buri hari ukuntu buri yumvira abakinnyi nayo ikora ariko cyo cyane zo nyine usanga zifite abakinnyi umva nawe ushobora
kubona bambaga umukinnyi uri muri za muri mido ya gatatu iri ya gatatu ku rwego rw'isi nyavuga ati umukinnyi wawe uri mu ikipe iri nyine iri hasi to dipose So ni byo ngibyo nibyo ku ma ekipe squad yibo nuko geze agageze zimeze rero amakuru rero twe twateguriye nayo ngayo ahanini cyane gusobanura update ya nuko uwitwa Paul Abile Pogba we ashobora kuba yamaze gufatirwa ibihano byo kuba asanzwe yakoresheje nk'ibyongera imbaraga mu mubiri bya testosterone ariko ibi ngibi bikaba ataba yarabikoze intentionally kugira ngo ajye mu kibuga afite imbaraga ahubwo bakwinga ibi bikoreshwa no mu gutera akabariro kandi yaba yabikoresheje urumva rwose umuhungu yaba yakoresha kugira ngo yongere imbaraga araza kujya gukora ibyisobanuro nabonye n'ikipe ya Juventus AS Mufa yongere imbaraga yamuvuyeho bivuga yuko ukwikije yongere imbaraga kugira ngo agaruke ari muzima gusa hari n'amakuru ashinja ikipe ya Juventus ishobora nawe kuba yajya mu cyiciro cya kabiri bivugwa ko ariyo yaba yamuhaye ibiyobyabwenge kugira ngo agaruke mu kibuga so urumva rero bivugwa ko Pogba Juventus itandukanye n'uko ariko bivuze bivugwa ko mugiye byabimuhamye ashobora kuba ari ibyo yakishyura gukorwa iperereza iperereza yakomeje ariko uyu mudamu we Rafaela abantu baramuzi avuga ko umugabo yakoresheje kugira ngo yigaragaze oya bavuga ko atayikoresheje kugira uyu ni representa we sinema yatumu ajenti we umuhagarariye yes we avuga ko bitabaye intention atakwije abishaka kugira ngo ngire imbaraga mu kibuga ari ibindi so ruhande ubwo yo kuri Pogba utameze neza muri bino bihe yajya mu itangazamakuru agana na Jose avuga ko atishimiye kuba yakomeza gukina umupira iyi ngiyi yagiye aba ari niyo mu gihe yaba afata ikigero cy'imyaka ine sinshidikanya ko ataba ari umusozo wa kariyeri ni icyitegererezo cyiza cy'umukinnyi wari ufite impano nataye ibihumbiye w'umediateri ariko wapfubye bitewe nawe Pogba afite imyaka 29 ubungubu ubwo urumva ntabwo yaba Pogba nyeka ko nubwo yatwaye World Cup Pogba ntabwo ibyo twari tumwitezeho si byatanze na Champions League afite yayikura afite Europa gushe ya Maniyo yatsindiye finali na FC Barcelona 2015 ariko muri kodi ntabwo ari umukinnyi mubi ntabwo yaba ari umukinnyi mubi cyane urumva ukuntu umukinnyi wayitezweho byinshi ngo abaye Iniesta akadutengwa pe aka Tristan ayikina abakozi bigenda ariko yarapfubye ariko nyine bimeze nka Neymar expectations zo azigenda nka Neymar nawe yabara kugwa miliyoni 100 twatangiye no gutekereza ngo na Ballon d'Or birashoboka gusa Ballon d'Or twaje gusanga kuko bari abagabo reka bazitware babana koze abagabo na Serie ariko faida ya nibyo ngibyo njya mwasezera ku bakunza cyo kuko dufite mukabitsa ko dufite platform zacu ndukura gusuka ikiganiro cyawe cya tugani sports show hano kubashimira umuntu wese wabashije kutwumva kareka tukaba tugeze ku musozo w'ikiganiro tugasozanye ku imbuga nkoranyambaga zacu nk'ibisanzwe ni GB Sport TV ifatanye kuri Instagram kuri Facebook n'igikonya brother n'igikonya gusinga kanyu kandi ka brother naho ngo mwadusanga izindi updates zose ziba zigiye zihari niho zigenda zijya mudufollowinga nyaboneka mudufollowinga kandi turi gukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube nayo ni ni 1,700,000 abantu bakanda aho ngo tugahitugahita kandi turi ko turangiza uyu mwaka dufite nk'ibihumbi 5,000 nyaboneka dushyigikiye tuyikomeze tubane kandi umenye ko ikiganiro cyacu cyitwa tuganire sports show ijambo tuganire hashtag muri ko tuyikoresha muri comment tuganire tuyikoresheje kuri ku mvuga nkoranyambaga zacu cyane cyane nko kuri WhatsApp kuri WhatsApp ushobora kuba joining ujya kuri description y'iyi video yes ugahita ubona muri ukayikandaho usanga ama sportif bakomeye cyane muri iki gihugu abari hanze y'igihugu nk'aba diaspora niho tuba turimo turaganira siporo yawe wacu mu Rwanda ndetse no hanze tuganira ku makipe ndetse na sikimashu wa dips niho tuba tuyitanga cyane update abahari ya buri kanya mu gihe tuganire siporo ni yacu turabizi mukunda siporo tuyiganireho dusoreze tugende ku twita tujye mu bindi bintu byacu katwitahire ngo nta kundi turabashimira gusa abakunzi bacu kumeze mudushyigikire ni iby'agaciro kandi turabizirikana ngo naho utanga ibiganiro by'ubutaha abantu bazajya bimenya n'amakuru ya Antoine nawe kugenda avugwa so byose bagiye bikomeye cyane kuri we na polisi yamutaye muri yombi mutariye muri yombi mu rugo rwe gusa cawu bona nakagaruka naho kuwa gatanu.